kuyoboza wamara kujya kuyoboza ukagera ku muntu atari kuwandagiye aha naha akwereka ngo cyahariyo inzira urayibona ukagenda wagera imbere wabaza undi nawe akwereka ati ntihariyo ukagenda wagera imbere undi nawe akwereka ati ntihariyo wagera imbere undi nawe akwereka ati cyahariyo bose bakwereka ati cyahariyo urumva uwanyuma mugezeho aravuga ati naha ca kuri Nyirabagande yaragiye guhinga mu cyakare Nyirabagande ako izina nkoresheje n'iryo narebi n'iryo ninjemo Nyirabagande ca kuri Nyirabagande urumva uceho umuyoboze kwa Karemera yego murahura mu gitondo ati mwaramutse mukecuru uraho nawe turaho mwana wa nyobora kwa narinje naha n'ubwa mbere ariko nayobye sinahamenye wanyoboye ati sugiye ati ngiye kwa Karemera tinatugira ba Karemera benshi ati Karemera wahe ubwo aratangiye kandi koko ubwo aratangiye tinatugira ba Karemera benshi ati hari Karemera Kaneza yose we ati ninde mama rero ni umunyabutare ati yitwa nde mama yitwa Kayitesi ni umunyabutare mwabutare mfite y'umwana wanjye wiga muri kaminuza urumva bose nagahura ingingo mfite y'umwana wiga muri kaminuza ati yitwa Kerere kase Kerere sinanagera n'ibutare yitwa Kerere agera kwa Karemera rero ku irembo ikiganiro kikanzika nkagera kwa Karemera ku irembo akarebayo akinjira ati yewe mwaramutse twongeye gusuhuza ukurikiye Daily Deeds Official amahoro y'Imana abane namwe aho uri hose waba uri mu Rwanda waba uri he diaspora utari diaspora ugiye kuvuga iki gihugu se none waba uri Malawi Zimbabwe twagiye dusuhuza kubera none dusuhuza abantu badukurikiye bari Malawi buriya dufite umuntu udukurikiye ari Malawi umudiaspora uri Malawi abanyezimbabwe Malawi ngo inoti ziriho nyinshi ariko buriya se amafaranga araboneka barayora inkuru narasumvisha umuhungu wacu azaza umutwe yarujuje nukuza ahubwo dukomeza abiri tuzajya tuyakorera Malawi tugaruke mu Rwanda oya Malawi cyane buranye Malawi numvaga ari nk'ahantu hepfo mu baturanyi naho byaranze iki urubuga buba bufite amazina mabi ukuntu ukumva nyine ni ahantu hahora nk'intambara ariko twihanganisha abaturanyi ejo ndabonye ibintu byababayeho abakongomani abaye abarundi byageze bite imvura yaraguye amazu yari yarengeye rahira no muri Kenya byarabaye katwite ko buriya muri Kenya bafite ukuntu bakwidaburiye ariko nanone buriya abarundi n'abavandimwe nyine n'abavandimwe kandi buriya muri Kenya bafite ukuntu bakwidaburiye bakaba banagenda ushoboye aze tumucumbikire ariko mu Barundi none nabonye speech ya perezida w'u Burundi ngo mugabo ngo uri umuherwe washoboye ngo nagiye muri Amerika ngo uravuka $5 none mugabo ngo ufite igiti kirimo zavoka 300 ngo bara $5 ufite ndibaza waba ufite $5 menshi ndibaza ni kandi Burundi na Burundi aya ni ubwo ni Burundi Airline igira wenda ngo bazafata avoka baziye kuzigurisha muri Amerika nuko ziriya n'ubundi voka muri abasa mu Burundi voka ikiri veni cyane ubuzima bwango buracyari hari umuntu wambwiye ako nizako nawe ubizi ufite ngo 200 twawe mwo mu Burundi umara y'ukwezi uba muri hoteli urya unywa tuzi ko hari vacation tugomba kujyamo
iyo hoteli yacu shaha imvura irabitara yirengeye hejuru imvura yari yarengeye amaso mu Burundi igihugu cyabo nacyo kiri flat bura nka Kigali imvura kugira ngo imvura niyo yagwa bikagenda bite ntabwo dushobora kurengera muri Kigali kugira ngo imvura izaturengere kubera iki imisozi Imana yaduhaye Kigali harimo umusozi nigeze kuzamuka ahantu ariko hari tutagira ngo no muri Kigali hari abantu bitagiraho ingaruka amazi hari abantu b'Abanyagatovu hafi ya Nyabarongo nayize ngiye kuri Nyabarongo ntabwo ndanahagera Nyagatovu ngera hano hafi reka nzakujyaneyo nzajya tugende hari ikiraro kimeze nka Nyabarongo byibuze n'amazi abahorera ngo ikiraro cy'amazi ava heza nanjye nibajije ahantu ayo mazi ava n'ahantu ajya biranyobera ahubwo kimeze nka Nyabarongo nuzi ukuntu amazi abahorera kandi hari aho nanjye ejo bundi nanyuze nkasanga amazi ava he ngava aho ngaho ruguru kandi agahora agenda aho yenda hari aho yari isoko wenda ubona ko yari nameza ahandi ho rero ni ibiziba ubwo niba byavuye mu bantu byanga bikunda ntiwamenye tarabasohoje rero ariko urareba abiri twinjiye mu mwandiko n'ubundi twari tujya kuvuga ku buzima bwo mu mujyi no mu cyaro mu mujyi no mu cyaro kandi urumva n'ubundi ni twinjiye neza kamita mwanzikira uriya mu mujyi hari ukuntu tubaho nanjye nakanse turabanyamugiraho uba hehe hano ni hehe nta kuntu mu mujyi abantu babaho mwarangiza ubu ngubu mu mujyi isaha mu mujyi isaha ni isaha mu mujyi iki ni iki isaha ku munota isaha ku isaha isaha ni isaha ubu ngubu ugeze aho ujya kuyoboza muri mu mujyi hari ukuntu ujya kuyoboza wamara kujya kuyoboza ukagera ku muntu atari kuwandangiye aha n'aha ahakwereka ngo hariya inzira urayibona ukagenda wagera imbere wabaza undi nawe akwereka ati ni hariya ukagenda wagera imbere undi nawe akwereka ati ni hariya wagera imbere undi nawe akwereka ati hariya bose bakwereka ati hariya urumva uwanyuma mugezeho aravuga ati naha mu mujyi kubera ko mu mujyi tumaze kubaho nk'abantu b'i Burayi dusigaye tubaho nk'abantu b'i Burayi b'abazungu twamaze kumenya agaciro k'igihe ariko hari abantu bakopoza abanyakigali bagira igihe ahubwo buriya ngewe mba numva mu cyaro ariho haba igihe warasaze uretse nza muhita mumugera mu cyaro rero ca kuri Nyirabagande yaragiye guhinga mu cyakare Nyirabagande ako izina nkoresheje n'iryo narebi niryo ninjemo Nyirabagande ca kuri Nyirabagande urumva uceho umuyoboze kwa Karemera yego murabura mu gitondo ati mwaramutse mukecuru uraho nawe turaho mwana wa nyubura kwa narinje naha n'ubwa mbere ariko nayobye sinahamenye wanyoboye ati sugiye ati ngiye kwa Karemera tugira ba Karemera benshi ati Karemera wahe ubwo aratangiye kandi koko ubwo aratangiye tugira ba Karemera benshi ati hari Karemera Kaniza yose hari Karemera Furumari hari Karemera byaranze hari na Karemera kigeze akabwa bunga santire ubwo rero sinamenye ni Karemera wowe hari umumotari hari umunyonzi hari Karemera w'umwarimu ubwo ngubwo already ibyo agiyemo isuka yiteretse ku ruhande nawe warabyibagiwe ibyo agiyemo ariko ni Karemera w'umwarimu atapfute yigisha umwana wanjye byose batinze ari ubu ati Karemera yigisha umwana wanjye ngwino tugende isuka akabiteye ibitugu umurima yerekezaga nk'aho agiye mu murima inzira ijya kwa Karemera ica hano kandi ubwo kwa Karemera
wenda katavuga ku bantu bazi muri Kigali kwa Karemera ni nko kuva Kimironko kuri gare urumva ugera hafi ya gare ya Remera. Nta rugendo rurerure rurimo ariko n'urugendo nese hari ahamura iminota 15 uvuye Remera kuri uvuye kuri gare i Remera uza kuri gare Kimironko 10 cyangwa 15 cyangwa ariko reka tubyihorere agahita muko ati ariko se wanyu muraho ati naho timurwa turaho yasanga rero nawe uri umusutsi ati sha tumuhungu wanjye bena siga yankora sho umuhungu wanjye ejo bundi mugurira igare ari gurishe ati no yataye agakobwa k'abandi nda ubwo yaje agatangira kumwe umuhungu we ntumuzi nawe nibwo bwa mbere muhuye akakujyana mukagenda agusukisha atari ko se papa yitwa muke mugenda kuro akujyana hagiye we arakugeza warakujyana arakwijyanira ntabwo ati genda ni hari ko se hanya ni wavuze ngo ninde yitwa Bagande ni Nyirabagande urumva bayibona ringeze unciye mu akakujyana yakujyana atari ko ryaryo se yitwa kuganiriza papa yitwa muke papa yitwa Habakurama wenda Habakurama ati ndamuzi ndetse n'Habakurama iwabo ni yavukiye he iwabo ni Kibungo ati Kibungo nzi abantu benshi turi Kibungo ngira famiye ati arakure konoma ati hariya mu mujyi ati Musambu haba ahantu hitwa Zazaza ati haba i Remera haba i Kabare yaramfite abantu banje ara ni iwacu sinajya ngo mbora ho ndara se umukecuru ati mama wawe we ati ninde ati mama rero ni Umunyabutare ati yitwa nde ati mama yitwa Kayitesi ni Umunyabutare Mwabutare mfite y'umwana wanjye wigaye muri kaminuza urumva hose nagahura ingingo tutari mfite y'umwana wigaye muri kaminuza ati yitwa Kerere kase Kerere sinanagera niba utari yitwa Kerere ati umwana mfite inshuti zitwa za Jackie za mubwira ngo nimero za Claudine za ayo inshuti nyinshi tumwira ngo nomero ubwo muri kugenda mugeze nka Regina Pacis naho sa Karemera mwamenyanye gute kibaza se ko tagiye gute Karemera buriya Karemera avukana na papa Karemera rero barayigisha abana bacu yigishije guhera ku mfura yanjye ku mfura yanjye aragenda agera ku wa kabiri wa gatatu abana banjye bose arabigishije agira umuco kandi abana barabayobora Karemera turamukunda hano ugahita umaze ati rwose mukecuru inaha heza ibiki ibishyimbo byacu byarapfuye ariko Karemera uribona areza agira akaboko keza abandi bose bararumbye ariko Karemera areza ubwo muri kugenda murajya kugera haciyeho mukagenda mbese mwagiye muhagarara mwahuye saa moya agiye mu murima saa 2 zigiye kubagwaho mukagenda mwagera kwa Karemera rero ku irembo ikiganiro kikanzika mwagera kwa Karemera ku irembo akarebayo akinjira ati yewe mwaramutse si kutari duherukanye bagasuhuzanya bamara gusuhuzanya twari tuburanye iminsi myinshi tamakuru y'iminsi tamakuru ni meza turaho urabona akavura karagwa ati rero hari umuntu waruje hano timubonye umushyitsi timbazaniye umushyitsi akaza kumupresenta kandi ubwo yaragiye he mu murimo akamupresenta byarangira akicara mukaganira mbarega ngo tuhuye ngiye mu murima ngo mbona kashobewe ngo mbona naho kaza ahantu kagiye ngo ndahagarara ni
tugende. Ngwino tugende nkayobore. Nakwereke. Ariko murakoze sawa rero. 3:30. Aratashye. Bakamuherekeza. Nawe? Umugore kwa Karemera akamuherekeza nyine. Ngo murenze irembo. Bakagenda baganira rero. Inzira yose. Amakuru y'umugabo wawe n'umugabo we. Ameze ate? Araho. Bakavuga 4:30. Ati yewe, ati kagere mu murima. Agiye gukora iki? Guhinga. Ati yewe, ati kagere mu murima akagenda. Yagera hafi y'umurima. Akabahuye n'abahinguye. Amasaha kumbe yarageza. Gwiki. Nubwo yarabizi yumvaga amasaha akirikare. Ati nta masaha ageze. Agada tereka isuka ku rutugu. Agataha. Agakata. Ariko genda bishimye. Ubishima iki? Baba bafitaniye umwanya. Nose mu mujyi wasuhuza umuntu iminota 5. Nyine naye nakubwiye ko mu mujyi dusigaye tubaho nk'abazungu. Uraza hayi. Wandangiye hano. Ni hariya. Utukomeza. Wagera uti wambwiye hano wa komeza hariya. Kata mu. Nyine ntago tuba dufitaniye igihe. Kata. Wapi? Ntago umuntu aba afite igihe cyo kuza. Akabaze iki? Ari nabo badafite icyo bari gukora. Ariko kumva navugana byinshi nawe. Oya. Ariko rero mu cyaro hari y'urugwiro. Nase gose urugwiro. Aragwira. Urugwiro ariko baba bafitanye. Nose ninde wirukana umuhinzi n'wawe. Niwe wikoresha. Amasaha arayagenda niwe uhinga ati ndagiye nsanga nta n'uwamwirukana. Ikiza nuko abahinga mukwe. Abahinga mukwe. Naye baze rero ubu inaho wajya guhagarara. Ibazo umuntu ahingirwa abandi. Abana baba bakiriye nishwe. Babita indondogozi. Siko babita. Ngiye hari abakecuru nzi. Nashatse kumeconinga. Hari abakecuru nzi. Sina. Oya si habino. Sina na ahantu nyine kure. Abakecuru umwe ashobora gusura undi mu gitondo. Bagatandukana saa 8. Muri karitsiye. Njye mbona. Oya ngiye ni kuvuga umwe sura undi. Yamara kumusura akamuherekeza. Yamara kumuherekeza akamugeza iwe. Bakaganira undi nakongera akamusubizayo. Akamugeza hahandi yavuye. Nanone undi bakaganira undi nakongera akamuherekeza. Bagaherekezanya umwe agaherekeza undi nk'inshuro 7. Hari ikintu nanjye cyajyaga kimbangamira kera. Hari ukuntu wajyaga gusura umukecuru ugeze ugira umukaka runaka wenda bibi. Ariko ukuntu bagenda ushobora uri umuntu urambirwa batumga ati nge nitahiye sigara. Agenda hagarara. Asuhuza umuntu. Ati uyu ni umuhungu wa Nose. Mugakomeza. Mwagira imbere ukabona arahagaze nanone noneho gutera intambwe aba yigendera gutya. Ahubwo ngiye nigeze kujyana n'umukecuru ahantu. Ariko navuyeyo mbese gusoza byarangiye. Hari kure. Oya, nise hari kure se twanagiye n'amaguru. Gusa nyine kugerayo just kugerayo tu. Urumva? Nabuturanye. Kugerayo. Hari ukuntu umukecuru ngo sohoza Kalisa. Ti Kari. Uyu nguyu niwe Damuru. Rahira. Akurikirwa na Bucura. Umukecuru ndamushimye. Urumva? Ti Kalisa uyu nguyu rero ti amatongo y'iwacu twahanaga imbibi. Urumva? Imbere ya Kalisa. Kalisa ahagaze hari kureba. Ari kureba. Kalisa nakabara gusuhuje. Mukagera. Mwagera kuri Karoli. Soza Karoli. Nkamusuhuza. Ti Karoli. Ti dore Damuru. Ti Damuru ko yakuze ati muheruka arakana. Ati se nuko yanganye. Ti nuko yanganye. Ti yarakuze. Urumva? Ti nawe sohoza wenda wagiye kukubwira. Urumva? Man nyine ugasanga abantu bose kimwe cya kabiri cy'abantu mwahuriye aho ngaho. Umutashye basuhuje. Ako nibyo. Bituma umenya abantu. Wese ntabwo bigufasha buri. Yezu buri uzi ikintu nkunda se. Wewe wumva ko ngiye ahantu mba numva ngiye nahagarara ahantu hamwe nkituriza. Ugakora kamera nk'uko. Nyine buriya nk'abaketse nyine mu bantu batanze. Mu bantu batanze nyine batazi ko muri umusutsi. Banuje.
kisone nyine mu bantu bazi, ku bantu banze nibo duhura basara, ariko ku bantu batanze mba numva ndi bugende mwicara nkatuza. uri kurinda harya bakita indangagaciro z'abasutsi. Umusutsi wese si ngombwa ko hageze hose avuga cyo kontrola amagambo. Turashaka kuzabaha amategeko n'amabwiriza yo gusuka y'abasutsi n'abifuza kuba abasutsi. Ariko buri muntu wese yakifuje kuba umusutsi. Gusuka ni byiza, birango biri mu muco w'abanya. Gusuka biruhura mu mutwe. Ushobora gutangira abiri usuka nyine abiri. Erega suko n'abantu badasuka, burya abantu barasuka. Ariko naje kubona ko ntibasuka, buri muntu wese ni umusutsi ahubwo kuri level. Yego, nk'ubu level yanjye mu misukire siyo yawe. Reka nuzi byanganute. Ariko hari umuntu mukuza mugasanga level y'ubusutsi irasendereye. Uwo muntu uzi ko mushobora kuganira guhera saa moya kuza izindi saa moya za mu gitondo. Noneho uzi ikintu njye kwereka ko ko ari umusutsi nawe uri umusutsi, hari igihe usanga muri gusubiramo inkuru mwavuzeho. Ariko si byo, ni byose. Katubashimira. Turabashimiye. Turabashimiye kabisa. Kadushimire buri wese wadukurikiye. Akuse hari abantu gushaka kwibagirwa kandi bayikuza ku isonga. Abamama ariko n'abapapa tutagira ngo turi abagabo twabibagiwe. N'abapapa abasore, inkumi, abana batureba, abantu sisi tubashimisha. Ega baba bari kwiga. Turashimiye cyane diaspora Norvège, Suède. Hari abantu bari diaspora kabisa usanga no ku karongo kabo abantu bari inyuma y'igihugu. Malawi kuzamuka bari kugenda, urukundo rwimukire muri Malawi. Kandi sha urebe ubu Malawi dufiteyo umuntu umwe umeze amaze kuba benshi. Ubwo se ubu ntawe yatweretse n'umwe. Wasanga buriya hari ukuntu abantu bahererekanya ibyishimo cyane. Hari uduhungu dusigaye tubatsetsa. Uduhungu ariko nta kibazo, nawe turi uduhungu. nahise kuri abo bamama se turi uduhungu. Turacyari duto nuko bakekuru turacyari utwana, ariko turacyari utwana. Urakoze. Ndacyari akana. Urakoze. Ndakana. Urumva? Hari uduhungu dusigaye tunsetsa atakira nawe nguhe ku byishimo. N'ibya wa mugore kwa Gashende ayatikira ugiza nkufungurira. Akamufungurira. Ariko iriya Burusiya yo muri Buraya yabayeho yakanuka. Aka kantu bamaze kugasobanukirwa. Murakoze cyane, tudakora amabara muri video karabaye.